buriya nashakaga ibyara, ubundi uzamenye gushaka ibyara. Ibyana biba biza bigira ngo uri umutinganyi, kumbe wigirishije. Hari ukuntu nyine wigirisha abakobwa bamwe, nengo na ngwe ngwe ngwe, soft soft, akaza ukamwirebira urwugamabondo, azi ko uri umutinganyi. Bya sisiteme Yeah. yo kumusanga nko Sisiteme muri yari kwa ugushaka ibyana, yari ugushaka ibyana. Nakuye mwa yanjye kuvuga byaraje, ubundi byaranasagutse. oya umva mubwire sisiteme ngo nyine ngo ibijama by'ikigali byigira abatinganyi hanyuma ngo akagusanga muri tuwarete uri umukobwa akavuga ngo ndi mushiki wawe rega ubwo akabara muri tuyi kumbe ni ya sisiteme ariko reka nkubwire disi ubutinganyi buri Kigali burimo buravuza ubuhuha rwose urabushyigikiye cyangwa wowe urabwamagana njyewe umunyafurika njyewe umunya erega reka nkubwire disi kremu uziko mwebwe mutazi kuba umunya mutazi kuba abantu bari muri Afurika mwese ku murongo ntabwo muzi akamaro ko kuba umunyafurika kubera nta handi hantu muba muzi niyo mpamvu mugomba kopera ibintu by'abazungu mushaka kuba nk'abazungu twebwe iyo turangije kuza hano tukareba nta birenze nibwo turangije twati turarenze turarenze ukajya kubona imicyo ukavuga ati mani njye nabaga mu cyaro hari umugabo ufite abagore bane nabaga ku cyaro nuza abafite ikibanza ari ahingiye hari eka 50 abantu bose bafite amazu yabo bose bubatse hano nta muntu ugira inzu ye hano nta muntu ugira ikibanza cye hano nta muntu urongora abagore babiri iyo square y'abantu bose bariruka bakakujyana no muri leta divorce ni iki ndabona namwe mu Rwanda mutangiye ibi biboro washyizemo akanyabupfura basi ukajya uvuga ati iyo ukoze gahunda nta kinyabupfura ikinyarwanda ni icyo umbwire amagambo ngomba gukoresha y'ikinyarwanda muri komenti mu kirundi cyubashye bavuga kwenena iyo wenenye hanyuma umva tuba tuganira gatoya umwe ibitekerezo byawe n'abantu bumve ubundi ni njye mubitekerezo bizima nta bitekerezo bizima ntabyo ahubwo ni ukugira ngo dupfe gucagura turebe ikivamo murebe ibigoryi n'abantu bazima ibyo bavuga ariko ikiganiro cy'ubushize abantu baragikunze mbifite akantu k'akenge ese ntiwantije baravugaga ati disi jya ugerageza uganirize dumba kenshi rwose hari ukuntu ubwenge busa disi aba yambwiye ibyo kuvuga erega buriya gayizi disi buriya ni umuhanga abayakinyuma bati ninkubaza gutya maze umbwire gutya niko umva nkubaze iyi saga ya Sabe Preto wewe wayibonye umukobwa ko ari kuza umugore ko ari kuza avuga ngo yafashwe ngasambana ngo urumva ngo yafashwe ngo ngo ariruka nkasimbuka igipangu wowe ubundi biriya bintu uri kubibona uravuga karara karara ariko nari nababwiye karara ikibazo afite ntabwo wigeze wumva ibintu nabwubwiye karara ikibazo yari afite karara yari afite ikibazo ko Sabe yanze kumuswera akimufasha bajya bagikora ku isimba akajya aswera kariya yanze ko baryamana yanze Sabe yanze kumuswera iki kiganiro uragishyira YouTube ndagishyira kuri YouTube uraza kubikata urajya ngo bazantware ngo nanjye nciye aringa ibitera soni niyo mpamvu muraba nebwe ikiganiro kirimo ibi bintu ukicara hasi ukacyeditinga aya magambo ukayakuramo ndacyeditinga n'ubundi ndagikuraho ndagikuraho nisanzure vuga ntacyo dore ukuntu umutinya wamutinya ibiki vuga ntatwumve arangije kwanga
dore rwa Godfather, we Godfather, Godfather niwe ubaye ikibazo hano. Godfather sari he nawe. We rusira ngo ngo Godfather ni Godfather se ni Godfather akoze iki? Okay, ngaho tubwire. Godfather yuzuye ururimi mu kanwa, we Godfather, we Godfather. Ye yabo niko yatubwiye, yabo niko yatubwiye. Bigena je mubaza mutuka Godfather ho hasi mumfashe, nta kintu uvuga njye mutaravukira Godfather muri comment. Ngaho nyumvira uri murakangurira abantu gutuka bari. Godfather sibyo yadukoze. Yago ratubwiye dutuke Godfather ndababesha, ibyo najyo washobora kubona bimutangiye kumushumika. Mige ena jena mutima bagira nabo ewale ushaka kubona bimutangiye akakanya bita bimuha ibya ibye. Mige ena je ni ibigo by'ibere yawo. Urumva aho tubwiye. Karara ba sabaki bafasha hari ukuntu kare gakoko ariko ngo kicara nabi. Akahe? Ngwino ndebe. Mm. Yicara nabi. Nje sinari nzi ko Sabi yacika intege. Mhm. Ariko ngo nkwino ndebe bro. Yicara nk'izina rye. Yicara n'izina nimara kubwira ati ngwino ndebe. umba baruve muri icyo ngibyo yewe ndashaka kuma igitekerezo cyawe kuri iyo ngingo. No iriya video koko igaragaza Sabi avuye gutsambana. Oya iriya video nta kintu kirimo iya video. Sabi yarasebye, impamvu yasebye ni uko yarasimbutse gusimbuka igipango. Sabi none se waramubonye asimbuka? Ako se wa mugani nanjye ni kuko je hari amakuru nabonye ko bari bavuye gusura mukuru w'impanga. Hari niho yabaga? Hariya bahita ku kadege hano Rwampara, abantu bari i Kigali barahaza. Noneho ngo bavuye kumusura, Sabe aratsikira agwa muri rigori. Kese yamubaye bimeze nk'uyu wa mwana ejo ndi wagiye kuzana batiri ya telefone muri rigo, bikarangira ahezemo polisi ikaba ariyo yamukuyemo. None kuko n'ikindi kibyemeza njyewe kuwa gatatu, icya kiganiro si gikoze kuwa gatandatu saa yine z'ijoro, njyewe kuwa gatandatu mu gitondo umuntu yaranyandikiye kuri Instagram arambwira ngo mfite video ya Sabi gushyiraho cya Godfather kize kivuga ubugoryi. Yabwiye umugabo ati ngiye muri repetition yo kubyina, turi kumwe. Umugabo ati genda mugore mwiza, yinjira mu modoka ndafata mutara mwomeka. Uravuga bya bindi bya kera? Kera ryari? Hari amezi anashize bataragera kuri hoteli, ibyari bigiye kujya mu nama y'akazi. We na Sabi kuri hoteli, umugabo ati ndabafashe, uranshakira iki ku mugore unsenyeye urugo? Ibyo birasakuza, muzi ko twaje tukaryama kuri Sabi tukanga kumutanga, tukavuga ati no, kuba bari bahuye bihuriye no kumwenda. Mwavuze ngo ndukore amagambo agize ibyo ngibyo. Umugabo umusevire, reka tumwite umusevire, umuturage usanzwe ahinduka ikibazo ko ari wananiranye, muzi ko baramukoreye bullying ya danje. Aho akirimo ako gatotsi, uyu munsi tubonye Sabi ari kumwe n'uwo mugore ari guterura. Kuba kumwe bari basanzwe bakorana ibiganiro, twumvikana ikintu kimwe. Wa mugore ntabwo tugendera ku bya Clara, wa muntu dumba ngiye kukubaza ikintu kimwe. Ni nko kuvuga, dufata urugero, ngiye gutanga urugero ariko ntimuze kubigira ibya danje, urimo kumva? Fata urugero, ni aba superstar, ni aba star. Sabi ni umustar, he's a superstar. Uramukobwa ntabwo ari superstar. Umva reka nkubwire, nuvuga superstar mu Rwanda ni umwe, superstar dufite mu Rwanda ni umwe, ni Dumba. Abandi nta kibazo, reka tuvuge ko ari ni umustar, ni public figure. Reka nkuri shya public figure. Ubundi superstar ni mbi. Yes, nta kibazo ikintu none twabuzwa n'iki. So, niturangiza, dufata uramukobwa, nawe arabyina, arazwi, ni popular, arazwi. Noneho tugiye kubifata kugira ngo mwumve ibintu neza ukuntu tuza kubifata. Mufate iyi saga ya Ben imaze iminsi iriya yo gukora ku ishanga.
sibyo aya masaha tubone Beni sibyo ari gusohoka mu modoka n'uriya mukobwa mwabigenza mute havuga ibingana gute aho ibyavugwa nuko n'uriya mukobwa yaje kuri televiziyo nakisobanura nabo bumve so ejo turaje tubonye sabe inkuru ziravuzwe sibyo bibaye na ngombwa mane twibuke ku uyu mudama senye uyu mudama ari muri divorce yatandukanye n'umugabo yego impamvu atandukanye n'umugabo ari iyihe ari sabe aho sabe yamufasha akavuga so ariko grandfather ibyo byose ni ibivugwa ntabwo umugabo wa ngwino yigeze aza mu buryo bw'official ngo atangaze ngo ngiye dore sabe nsengiye ibyo ni amagambo agenda kwihwiswa mu bantu my friend izi nkuru twarazikuruye tugera naho tugera ku mugore wa Rubavu uyu mugore wa rega n'umugabo ntabwo ashobotse wibuke ko batuzaniye n'umugore ngo utuye Rubavu uyu mugabo wa uyu mudamu ngo nawe yashaka gutikura umudamu akaba yaramwihumuyeho kurinde kuri sabe ibi ngibyo tubyihorere tureke iyo ngiyo ntabwo dushaka kwinjira mu ngutu y'abantu n'ingo z'abantu tube tutajyayo aho ngo twa tugiye kurengana ntabwo twa dutandukanye na karara tugaruke kuri video icyonzi ko ngwino ndebe ngo yicara nabi tugaruke gato oya naje gukurura amakuru ngo buriya ngo buriya ngo ushaka kumenya ngo ushaka kumenya ne ushaka kumenya amakuru yabo neza ngo igera hano bita Nyabugogo bazakubwira ubukobwa bwabo arabi reka ngo ahantu bita mu marangi noneho tugaruke Dumba ikintu kitangaje umudamu aramubaza ate se mada uyu ni umugabo wawe ati confirmed ariko babimubaza ntabwo bagaragara ko ari ngwino w'ikintu aba yagiye inyuma kamera niwe so mu rwego ndabizi ntabwo muri community yacu ntabwo dukora showbiz muri community yacu urumva ibintu byose biri sensitive urumva usepfuye asepfura nabi bakareba n'abitagize icyaha usuze bumva niba nutsa twemere ubwo turaza naje gusanga ngomba kwiga kubi ndyarya urukumva ubwo ndyarya kuva na kera gendaga ntabwo nindaje ngiye nibwo ngiye kubyiga so bivuze ngo ubu tugiye kuvuga gutya rero Dumba kwa sabe nta cyabaye yaragiye bari bavuye umwe yaravuye muri siporo undi nyine yaravuye mu masengesho bahumirana hariya ntabwo ngwino ndebe yaranze ko sabe ari hariya reka nkubaze ariko Godfather ikibazo ngiye mbonamo cyase numvamo nuko ikibazo cyaje kuri sabe na ngwino iyo sabe bari kumwe n'undi mukobwa cyangwa undi mugore nta kibazo cyari kuzamo reka nkubaze we Godfather wino ndebe bakurana ibiganiro na sabe sibyo yes or no yes yego bakurana ibiganiro habaye saga ariko iyo saga ntabwo yari saga yo kubuza sabe nanone gukomeza gukora ibiganiro na ngwino ndebe sibyo bakomeje gukora ibiganiro yes or no barakomeje gukorana ni ukuvuga ko nanone bakiri abashuti kubera iyo gukorana ibiganiro na sabe nanone mu bukiri inshuti ye no yego ya ntabwo bibuza kuba ngwino ndebe na sabe bashobora kuba bari ahantu hamwe yes or no gacyo bise mwabaswere ryo kuba ikindi kibazo mufite ni ikihe nanjye rero sindi kwibaza ikibazo kiri aho ngaho kuriya video ntabwo ariyo mu buriri gusa yenda ikindi kanara yavuze yemerega twajya kuri space ya mwosinze nubwo ngafite izindi video mbabwira ikintu kimwe izo zindi zo kanara yemerewe kuzitunga nkandi reka mbabwire ikintu kimwe nawe urashaka kumusenya ndakumva ntabwo ari ukumusenya none se gute atora gutunga video y'abantu babiri bari gusamba uretse gato ubu niyo mpamvu natangiye gushaka content yo kujya ndeba nkamenya ngo amakaragiro mu gihugu arangana ate nkamenya umusaruro mbumbe wa makadamia mu karere ka Gicumbi njye nikorera izo content kuko murumva hano mwamaje gufata inguni muje kudefanda sabe none se ndavugana namwe ntabwo ari gutya baganira ibyo ngibyo urimo uravuga Godfather turabyumva mwamaze guheza inguni none se niba umukobwa yifata akavuga ngo yarasimbutse igipangu nihe byagaragaza ntabwo mwamaze kugira open conversation uri mwamaze gufata side yanyu muje gusevinga sabe icyo ntahamya kimwe cyo ni ukumushinja ubusambanyi urimo kunyumva aba big energy natukanye mu mbabarire ndabona ko muri comment urimo uravuga ngo Dumba reka gutukana ngo mureka nge sinshobora kure mu mbabarire ariko sinshobora kure kwanza Dumba uri mu big energy eh cyane are you eh cyane
nijendo mubigi energy hano ndi kumwe na gatsiko kamabandi ni yire niba nakazi kawe niba utazi ko ni big energy krema uri big energy nawe kibyo sijya biba mu ngero ndumba wewe ndagaburya karibo bibi krema ndi nkanje ije ni big energy ni big energy urakomeye uragatsiko ndi big energy okay niba mwarabyitaga niba warabyitaga gatsiko yego kureka amagambo y'umuvugizi wa Libu yavuze ko muri agatsiko none se ndi mugende kimenyesha ko ngiye dagatsiko ni devia sije ni devia sije twariho kandi ngo mugendera mu Kigali reka nabyo mbivuge reka nabyo mbivuge wo disi nago nza kubivuga vugas bigena je menyesha ikiwe good fat baba mbi no big energy kanuko muzi definition ya bimwe ntabwo menyesha iki tubwira icyo bimenyesha come on man so amakuru ndi kukubwira naya ndakotinga amagambo y'umuvugizi w'urwego rw'ubugenza cyaharibu yagize atya ati ibyo bita big energy ntabwo ari big energy nka definition y'ayo magambo y'icyongereza big energy aba nagatsiko karemwe n'umuntu utarimo gukontrola amagambo yagakora ibigize ibyaha mwitonde ni mutava muri ako gatsiko turayora umwumwe none dumba nka uburetse gato dumba nkawe nk'umuntu n'izina riremereye nk'iri yawe ugahangara ukava kuri muri ako gatsiko kamagamwe n'inzego na oya njewe agatsiko bimenyesha iki nabyo naga n'agatsiko n'agatsiko reka ngusobanurira agatsiko cyo bimenyesha agatsiko nuva ngo urabona n'agatsiko ubundi agatsiko wabyita agatsiko kamabandi oya mbyiri ijambo agatsiko mani kubaye cyo wogira amabandi Krema ni wowe binyanga Krema ni wowe inyamaza Ariko uzaje kugana n'abantu bize umuntu ubaza ikintu cyo akavuga ikindi ijambo agatsiko ibimenyeshe sobanura Krema mfasha mfasha abamusobanura ijambo agatsiko Krema wowe usora kuba wowe wize reka none wombaza Krema wigiye wagiye kugira Krema ijambo agatsiko ibimenyeshe nta kibazo agatsiko agatsiko ni nk'agatsinda gato gato k'abantu runaka cyangwa ibintu runaka atagamije ikiza and then bakaba bashobora kuba bafite ahantu bahurira sibyo togashobora kuba kagamije ikiza cyangwa ikibi byose birashoboka ariko bakaba bafite n'inama no Krema ntabwo uza kumbeshya agatsiko nakagamije ikibi naho abagamije ibyiza bita itsinda cyangwa agatsinda itsinda ikinyarwanda turakizi nduma ntibagufuke niyo bita ni ibintu bisa ariko bititwa izina rimwe ya abashaka abakora ibyiza babyita agatsinda cyangwa itsinda naho agatsiko ni agatsiko k'amabandi agatsiko k'abanyamabi nta agatsiko n'abantu bafite ikintu bahuriyeho wanjye n'agatsiko k'abantu arakubwiye ati niba uri umugabo irekana isura yawe bakoreye icyo gicucu ariko duma nkuko avugika ibaze vrema imbabare runyumvire vrema uri umuntu utanze wari referanse come on duma nawe aya kazuka k'abosi ni umuhungu wanjye kubikomereza kubyasa baby yongi bigo difaza ngo yego abashaka ngo kunte ndumba tugaruze nituza guhuza nituza gufata ibi inkundura imaze iminsi stabe turamukandishije ari tugaruka azira iki erekimwe na kintu bisobanuye kandi kindi wibuka ko Karara yamuhereye mu kwezi kwa kabiri ejo ni kuri space yiwa ibyo ngibyo rero nicyo napfira abantu twarimo kuri space nabo kuki muri gufata mugahita muyisunikira kuri Clara turebe video muri ya video sigaragaza iki kwigaragaza mu bavunitse uryamye hasi urabona Sabe wambaye nk'igisambo oya uretse gato ikibazo cyane muhuwa murumaho turabona Sabe wambaye amarinete udashaka kwigara umeze umwe ese ubunika nkubaze tumaze turebe turashaka kumenya ubundi hari ahantu yahageze ate aha reka ngusobanurire amakuru njyewe mfite bivuga ko hariya ni kwa mukuru wa ziriya mpanga aho bita ku kadege hano rwa mpara bari bagiye kumusura ngo guki yego uri bagusobanurire ndi kukubwira none bagiye kumusura hariya bari batashye batashye niba warabonye ikiganiro bakoze giherukaho kuri Joe Twins ikiganiro bari barashuti bari bamaze gushuti bamaze gushutinga amuha lift barajyana nk'abantu bakorana nyine nk'abakorege nk'inshuti
kandi nta tegeko kuribuza umugabo n'umugore kuba inshuti cyangwa se n'abandi bantu nk'uko nawe waba inshuti n'undi runaka kuko barakorana yaba kuri Joe Twin Insta barabasapotinga nabo bakamuha ibiganiro ku Isimbi TV akinjiza amafaranga ariyo rero batashye yaratsikiye agwa muri rigoro mu kugwa muri rigoro rero nibwo bari abantu bazaga yego ariko hari ahantu nta muntu n'umwe nta gusimbuka kwigeze kubamo ayo niyo muri video makuru ngewe yibanze umuntu yamaye niyo makuru ibanze baguhaye ndumba wowe ngaho ndumba nawe nkiriya video ukuntu wayibonye iriya video ukuntu wayibonye nabonye ngwino nabonye ngwino nswe ngwino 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 ndebe urumva bakorana ibiganiro suti bitamenyesha ngo niba mwarazanya amatiko kirara yarazanya amatiko bikamenyesha ko baryamana ngo baretse gukora ibiganiro bakomeje bakora ibiganiro abanzi bashobora kubaho hantu bari kumwe and then wa mugane kubera abantu babaziho nanjye mbonye ngwino ndeba ari kumwe na Sabahantu kubera mbaziho ibintu nagize nshobora gushaka kubafotora kurusha kubwo nabona Sabe n'uwundi mukobwa cyangwa natijyara kabere nanjye nicyo kintu navuze mu kanya kabisa ntikibazo cyawe kuko yari ari kumwe na ngwino ndebe kubera abantu bose baguma babavuga nanjye nashaka amakuru nagenda nkabashyiraho kamera andeni niyo nabafata nibingibi tuza kuvuga n'ubundi niyo nkuru otherwise kubera iki batafashe Sabe n'uwundi mukobwa ariwe wese ko iki batakamenye Sabe n'ahantu Sabe ntabwo bari kumwe n'ibindi bitsina gore umva nkubwira ikintu kimwe kiriho urukumva ubikiranye yaba yaravuye gusambana bwo yari gusimbuka hunze kuri ya mugore atakibana no mugabo uretse gato ngiye ntabwo njya kugenda reka tugende ku gitini ko reka tugende ku mugabo wangu ino ndebe yari gusimbuka agiye he betse icyo mvuga ni kingi cyari kintu mutari kumva murashaka kumva nkaho turi kwakizinga Sabe ibyaha ntabereka nta byaha yakoze nashaka aba yamutikuye uburenganzira bwe ni bakuru uretse gato oya niyo yahubwo cyaba icyaha ariko icyo mushaka gukora mushaka kumusenyera urugo urumva mushaka no kumugira akazi mushaka no kumwangisha abantu ngo barashaka ibi ni nabyo mwakoreye yago ibi ngo barashaka kugira bate kurema uravuze ngo murashaka kumwangiriza akazi kumusenyera abantu mushaka no kumusenyera akazi n'abakoreye nababwiye ngo iki sinababwiye uretse gato sinababwiye ko big energy nibyo dushaka none wa mbwana say it we don't want abantu kuza hano bagasenya amazina y'abantu uretse gato wabyumvishe ntukatekeshe izo propaganda zawe rero ni zombi nakubwiye ko niba uretse gato niba hano ari haleluya amena kuraho ndakwinjiza ibyo biraho propaganda zanyu kirema mukuru cyanjye ahubwo mwese ngiye kubakura babona kure ubingibi muramushaka ko kugira abantu genda gahabirwa wabonye ko ushaka kugenda gusenya imiryango y'abantu mwigirisha ibintu by'ubugoryi toka kandi hagishe namwe ndende ari muviraho mwese bwiye kure wiki cyangwa Godfather muramushaka nuko mwasenye yabo niko mushaka gusenya Sabe we duma babona uretse kumanura babonye uretse kumanura ntatankoresha amakosa mani uretse ikingi gisho nkumanura ikrema uretse reka nze ngure dupa nabyo ibyo bintu kunda kubikora ntabwo ari byo bro urukumbo oya abantu bateje na nabi mani ugomba kumenya ko nta muntu ugomba abantu babibona nabi ugomba kuguma mu twese tuyigomba kuyibyiganiramo nabi umva rero ntabwo ibyo ngiye byo gusenya dumba ibindi byo rero iriya video ni isobanutse kabisa kuko icyambere kiri kuvuga ni video dumba ko biri kwa solo cyane yawe ibyo bintu si byemere kuko uriya mukobwa ashobora kuba afite ikibazo na Sabe ndabizi mujya muvuga niba muvuga ko Sabe ari imbyarya ntabwo ari twese tuvuga ko Sabe ari imbyarya hari abantu bamwe yakoreye neza nk'uko yagwa ari abantu bamwe yakoreye ndagake wumve ndagake yawumve ntabwo ngiye ngibyo ari byo dumba uzi ko ushobora gukora umuntu amakosa akaba ari njye uza kontrola iyi live umva nkubwire rero nari ugira propaganda uzi ko ugira gutyo ugahuberanya umuntu ukamuhubika abantu bikagenda gutyo akagendera mu kigero oya nibyo niko kuri ntabwo kuri reka kureka propaganda zawe reka propaganda zawe tugende gake yarata crema banyarwanda nimwemere nimubona umuntu anza wumve tujye propaganda zawe kandi uri muri gatabirato nimubona umuntu bamwibasiye mumenye kuba bashaka ko agenda kandi uri muri gatankwedo
ariko none se garifa ni iki cyekwemeza ko Sabe yaravuye gusamba ni iki cyo nize cyo rero ntago mushaka kumvuga nta okay gangu ngare reka tubwire du nta muntu numwe ahanga nicyo kibazo gihari nta muntu numwe nta nuwigeze ugende usubire no wowe Clement ntago iso waje ku downloading biganje uko bitwara harano twize tubishinja n'uko nashaka kuvuga twamwamaganaga dumba mujye mureka gukora propaganda ngo mushinje umuntu amakosa reka gukoresha propaganda nawe ahubwo ni urugi murakoresha niyo propaganda n'umakoresha nta ushinja uriya mujene nta ushinja uriya mujene ko aravuye gusambana sase icyo ni kimwe ikindi karabyemeza ariko nge ninjira kuri live nababwiye ko nta kintu cyura mu na kimwe ndemera ko zibigize ibyaha ntongere kumuvuga hano ishari rye ryasabye ko yamwibye amagambo we bafitanye ikibazo kiri personal man karara ntago umusura kubijyamo urukumva Clement ibyura mujene yavuze ibyura mukobwa yavuze ntara kimwe ugiye kurebarimo ibigize ibyaha byinshi ntago tubyemera tugaruke kuri video rero turi kuvuga kuri video dumba ntago turi kuvuga zese video irimo iki video irimo bari mu gitanda se hanyuma ninde muntu wamushinje ko aravuye gusambana ibyo muri kubikura he bamushinje iki turashize turi kuvuga kuri video noneho video ufite icyo kibazo turi kuvuga kuri video twasesenguye video turi kuvuga kuri video ariko muri uko mwaje muri mekanizme muri video ndafite noneho video nta kintu ivuze na kimwe nta nyine reka tu okay tuvuge kuri video tubonye video ira video ya Sabe ni inkuru kumustare nta nkuru iri public figure nta nkuru irimo cyangwa ari inkuru inkuru yikira mu giki inkuru ikori inkuru yihe inkuru ivuga ko umuntu yakoze impanuka se byo ntabwo ari inkuru uwo uravuye inkuru basi ndabaza kuba umuntu nka Sabe sibyo wowe tubwira inkuru irimo wowe ni vuga iyihe nkuru tubwira inkuru irimo ni iyo nkuru itarimo nyine yivu kubona Sabe aryamye hasi abaturage batambuka baterura amaguru yacitse ntabwo ari inkuru ntabwo ari inkuru ni ibintu bisanzwe none se sita nkuko nawe wayikora iyo niyo nkuru mwakoze iyo mukora inkuru ati Sabe yakoze impanuka yaguye niyo mwakoze se hakozwe bande nimwongera ngo yasimbutse bavuye gusamba wowe Clement uri kuvuga bande uri kuvuga uruhande uhagaze urwakara kakati ngo ni imana ntakubagaranye na Clara ndi gushaka kwishyira mu ntambwe ndende ndawuri kumwe na Clara mwamaganye kuva kare nenda bazi sinigeze nemeye ko yavuze na mwamaganye kuva kare bivuze nse ko noneho nta kintu cyo gusambana cyavuzwe ku isa nangwini kiriya kintu abarimushinja ni abasazi simbyemera abantu basambanira mu muhanda ahubwo rero tutangiye kugaruka rero mu murongo kugaruka kuva mbere niko navuze ntabwo basambanira mu muhanda twaba tugiye abagiye guhara ibyo nibyo bita guharabika twaba tugiye guharabika umuntu ko twabonye video umuntu yavunitse nibyo Sylvie yavuze ejo nibyo ninde wundi wabivuze uyu munsi ninde wabivuze Clement ko wari uhari ukwezi ni neza kandi twabisobanuye dumba ni gute video akavideo umuntu aryamye mu muhanda bagahuza no gusambana ntantu bihuriye ko Clara ashobora kubaza uburyo kiba bikoramo wenda akaba afite n'imakuru twe tutazi Clara nawe ntabwo arafata umuntu uri ku gitanda mani Clara ibi reka nkubwire disikirema nka Sasha Keti twabonye barimo baramurigata uwo twaramufashe nibyo uwo twaramufashe nka Jihadi twaramufashe Sabarihe ahubwo ntitubihe agaciro Sabe icyo tuvuga kimwe inkuru navuze no kuva ejo Sabe kumubona yaguye hasi kuko nyine ntabwo nemera kuri video ariyo kugeza aho Oswakim aje akabyemeza kugeza aho Theo aje akabyemeza nyirubwite yabemereye kuri yari we ibyo ngibyo n'umuntu w'umustare dumba nkavuga nti nk'umuntu w'umustare nka Sabe kumubona aryamye hasi ari hariya bashaka abantu bamuterura ni inkuru ari inkuru yo yivuge ya makuru Sabe yakoze impanuka aha nana iyo niyo nkuru niyo nkuru ariko ibintu byo kuvuga ngo yaravuye gusambana biriya ni ukumuharabika ntabwo mbyemera kandi kuva mu biganiro twakoze byose sinigeze mbyemera ariko disikire makazungu ka boss agumye avuga ngo turimo turaha umuntu ngo platform utazwi utagaragara
kana nakazu urumba dumba so rero kuvuga ngo barashaka guharabika ntabwo ngiye ndi mu bantu nabamwe amini bashobora kwemera ko uriya musore bashobora kumwakizinga ibyo bintu ariko noneho tukagaruka nkavuga nti kurundi ruhande ese sabewe yasobanura gute umuntu bamushinja ko hari ukuntu bajya bafata akantu bagashyira mu kandi oya ngewe ikintu sabe yagusobanurira ntakikubwiye nikindi kidusubiriremo bwa nyuma n'abantu bacyumve sabe kuba mwaravuze ko sabe aswera angwino ndebe kuba mwaravuze ko sabe yenene angwino ndebe kuba mwaravuze ko sabe yenene angwino ndebe mukabigira kavuyo niki niki bigafata imihanda naho mutara mufashe ntago byababujije gukomeza bakora ibiganiro ntago byabavujije gukomeza babishuti ntago byabavujije ko bashobora kuba bari ahantu bari kumwe ubundi muntu akababona akavuga ati ni nk'abari bavuze reka mbafate mbashyire kuri video okay dumba niko nabisobanura na Sabe nawe niko yabivuga dumba bagushinja Vanessa bagushinja Vanessa ha magistri urabizi ko bagushinja ko hari ukuntu mwigenje cyangwa n'ukuntu mufitanye umubano uzasanzwe inde yewe bagushinja Vanessa Vanessa de Majesté ni ngore wa hamari eh ko ngo ngwari n'ukuntu gwera ya twita ninda yawe urabyura bizi ngo gukunda urukundo rudasanzwe ibindi byo turabizi aya masaha tubabonane mwajyanye Dubai tuvuga ati ni ibintu byahuriranye kwe icyo uvuze Vanessa kwe icyo utavuze nka ari babushino ese kwa ari bavuga ko ari uko bavuga ko bavuga ko ari ugukunda kurusha abandi bose abakobwa banshinja my friend ako disiki wewe ko batajya abana ko eri usuzatera rya rinda kirema nawe ndo ikose wa uko naye bikwepa uko naye bikwepa wasubije ibyo bakubaje wasubije uko naye bikwepa agiye kumwihakana wasubije ibyo bakubaje awuzi nawe nzi nange simuzi are you kidding dumbura vugisha ukuri nawe nzi nawe ntabwo nzi ntituziranye gahunda ndabanze bamwari mufitanye uyatoka madada twisubire kwa Sabe ntabwo ari wa mutandukanyije na ntuza na Putin Putin ni nde wamubije hako nge ndu umugabo mani ni bavanisha mwene wacu wamuzairwa mwene wacu bakundana gorera muguri imodoka ntiwatumye mwambura imodoka rera muhaye do si wowe oya dukomeze cyatuzanye rat wamwumvishe kirya abandi bakirya tikarakara kirya abandi bakirya tikarakara abanyarwanda mumenye ko ubutumwa ndumva wa mugane ndumva rya benshi nabwo abaza amazina ngo hako iki kintu ari kuzansenyera hari nka kantu akantu ejo mwe nari kwirira mwubu kari hano urabivuze ndagu promotinze so ngo nasemo mucanga eh abimenye mu mucanga man ubejo ngiye kugenda kantu kavuga ngo yango kandi ngo Vanessa eh uya nawe nzi ariko je ishu mbonamo nukuba umuntu wa mugani bagushinja kuki wowe ari we buri gihe bizana polemike mu bantu kuki wundi wana mugani atabigabanya inde Sabe kuki ubiye bavuze we na mugino nakubwiye nkanje dumba like cyangwa nk'umuntu ntuje ubona umuntu ari umutipe bwitwa kijya kivuga ngo kijye kiba ngo ni igitinga nyingo cyavuze ruza kibanza kivuga kibavuga ngo cyaryamanye na Dumba kirabwe ngo cyaryamanye na Yago n'ukizi icyo gitinganye cyabije kira ni pipe ariko gisara bikira katsinwa n'Imana buri iyo ugiye gukora ikintu ubundi ufata abantu uza kuvuga abantu bakumva bakaza bakanariba so rero abo bantu bafashe video yaza kuba ari uwundi muntu usanzwe cyangwa ibintu bimeze iki ntabwo kuba barabifashe ariko impamvu bayifashe ni uko bumvaga ko ibyo bintu bishobora gutwika nanjye mbabonye njyewe aho nabona Sabe ari kumwe na ngwino ndebe nahita mbafotora kubera ko byavuzwe abantu bose kuba bababonana bakabona ahantu batari mu kiganiro byose byaba ishu man ntabwo rero njyewe kuri njyewe kubera nsanzwe nzi ibi bintu by'imihanda ukuntu bikora mani nankuri irimo ni ibintu bisanzwe mba mbizi ko abantu bashaka amanuza amatiku n'amakuru biba byoroshye kandi n'abantu basa anoneho reka nkubwire disikirima ahantu bibera nyabyo nk'aho mbivuze Sabe ntabwo ari umuntu abantu benshi bazi basanzwe kubera ntabwo aza kuri kamera bimenyesha ko umuntu wamubonye ni aba banyamakuru baba bazi bakavuga ati ehe nimba afata abangaba baraza gukora inkuru aba bantu baba bamuzi ko si abantu benshi bazi Sabe ukuntu asa
so umuntu wamufashe ni nkuko ni nkawe disiclaimer abanyamakuru baba baziranye umuntu cyangwa umuza avuga ati aha uya makuru kwe umuntu abantu benshi basanzwe nago bazi nago bazisabye ku buryo bafata icyo kintu okay dumba wewe dumba wewe ndashaka kubaza ikibazo wowe ku bantu bafashe bakurikiye kiriya kiganiro cy'uriya mukobwa harimo ingendo no no tinya ku kiganiro cy'akarara nandwo nakibonye n'ukuri ku imana wallahi nakibonye sha ushime imana kuko nange narakibonye numva nava imyuna urumva nta kintu kirimo harimo nari mvuye gutema ibiti sibyo disiclaimer inge karara ngo karara murazi yabwe ati karara turaziranye ati bwira karara sibi kiganiro ah karara ngenda kureba nsanga hahiye karara yongera ratwitse kwera gacano ke kari karanaguye anyway mpamagara ne content ya karara nisabe namagaye karara ndambwira karara usenye y'umugabo karara urazi urarusenye eventually urarusenye Oya ariko ntabwo ntekereza ko ndumva mbese ngo nangu nkamagaye ubu ngubu ngese uri murandi codinga ngo nduma nga hehehehe gita kindi bibiri ndirimbo ya beatro buri akarara zi hip hop bugiye kontoka nabyumvije ugiye kuri mbaya ndiye guhifada ndakuzi niyo mpamvu usanye kwa kigiye kontoka ntabwo kigiye kuri mbaya guhifada oya yandi ndirimbo ya beatro wakubije kureba so rero ahubwo numva abantu dumba urabona ubwo nk'aba influencer cyangwa nk'abantu mufite big name ntekereza ko this can be the good opportunity yo kubwira abantu ntibamire biriya bintu bunguri n'abatarabonye iriya video urumva I mean n'abatarabonye kari aka video bumvishe ikiganiro cy'uriya mukobwa bakumva ko mu by'ukuri ariko ntabwo ari we wenyine mwumvishe ndimba ati I think it's a good time kugira ngo abantu bumve ko there is no big deal cyangwa ibi gukora impanuka umuntu kuba ari kugenda gatsikira nkuko ubitubwiye wowe wabikurikiranye baravuye gusura umuntu aratsikira urimo kumva hanyuma gutsikira mu muhanda uriye hehe ni gitanda no gusambana uriya mukobwa muri cyo kiganiro cyo yakozemo amafuti menshi cyane ashobora no kumugira ingaruka kabisa cyakara bazagitwara eventually amakuru mfite ngo bahise bamureka ntabwo wabura kurega nawe rega uretse na Sabine atanarega n'umugore we yariga namukuru abanyarwanda abanyarwanda kazi kigaragaza agakuru ko debeni yateye pamelinda ese niwe ushinzwe amada y'abantu muri kigali biragurira wari ukenewe waziye igihe urumva ndimbati nta kintu afite abwira abanyarwanda ntibuzajye mu bintu bya ndimbati ndimbati yagenda abanza areberera abana yabyaye kwa ntuza kwa Firidausi aza avuga ijambo turyumve mu gihe ndimbati ataratangira kureberera Firidausi banyarwanda kazi ni mu gihe kuri icyaro ya ndimbati ngo murimo urumva ndimbati ibyo avuga ndimbati tuzakugirira imbabazi mu gihe ureberera Firidausi nk'abantu mwabanye na Sabe neza aya masaha ari mu mvune nubwo adakina akabumba atavita ari mu mvune nk'iya kimenyi iyo yavunitse tubireba nk'umuntu nk'inshuti za Sabe nk'umuntu murimo gukora iki kugira ngo twifatanye n'umuvandimwe mu mvune afite nyuma yo gutsikira actually ngiye nta nubwo ndi inshuti na Sabe kabisa Sabe ntabwo mwaba inshuti wowe kubera biragaragara ko nawe ugira ishyaza ryawe ntago byahura rega twarakoranye 2018 ari bosi wanjye ariko guhuza ntago ntakubaza ikintu kirema ndanagufashe kazi nkuregere dumba ni gute wa prodinga amatiku se adafite hari ikibazo kirimo ibintu by'amatiku kirema arimo aranabivamo kubera yarongoye uzi impamvu se ndakubwira impamvu ntabwo bakigira content
banchinje ko nkore ko nkora matiko urumva ariko mfa gufungura space dumba ntunze aba batipe ni jibatunze urumva nanze nzarya amafaranga ya rakrete nemere nkorope ariko mfa gukomaho ga space bagahita bacomekaho kubereka matiko yanjye ariyo mu uploading kuri platform yewe ntabwo bihatana rwose ko hari amafaranga yawe ndiye ndayarya rwose bishe dumba Sabenyo yaba afite amafuti ngoma kumudefanda kumudefendinga nkuko mwese mwarwanyije yago ndanga nguma muhagarara ku ruhande naranze yago muramuvuga ndanga yago muguma inyuma na sabe nawe yambere kumudefanda bwo uretse no kuba incuti no kutaba incuti ngiye na mudefanda nk'umugabo mugenzi wanje kandi nge ibintu bitanafata inyasabe dumba Jezaho. Oya, jewe dumba ninyo. Sinaza hari ukuntu abantu batinya, sibyo? Hari ukuntu umuntu agenda agatinya nta kintu utatinya, ushobora gutinya umuntu ufite imbunda, ushobora gutinya leta, ushobora gutinya ubuyobozi, ushobora gutinya iki? Ariko bro, muri showbiz yo mu Rwanda jewe yaba ari abahanzi, abantu ndusha umutima ukundana. abantu nka gutinya nkurusha urukundo bro njyewe nagutinya nkurusha gukundana mana never nkurusha gufatanya bishobora gufata amafaranga ya wundi muntu wo utabishoboye njyewe muri showbiz yo mu Rwanda hari umuntu njyewe natinya mwese narabasuzugwe nabakishijemo ijisho mwese ku murongo Nishora guhagarara imbere y'umuntu wese muri so bizu wariwe wese baba bande abemo baragiye n'abamedi bose ngaguhagarara nkakubwiriza mushakwa cyangwa nagutuka kubera nagiye gusaba nkagukubita nk'ingumi ngo nkagutuka oke reka nibije kambibariza ikibazo mbere y'uko tuva hangara urumva dumba before we go Ndimo ndaza mu Rwanda by the way gukubita Chris izina Junior Giti mubimenye mubabwire ndashaka kubaza ikibazo dumba mu nsubizi ni ikibazo bambajije mu kanya mu kiganiro ndimo kuri Radio DC ibi bintu bimaze iminsi dumba ndabizi nubwo uvuga ngo wari uri mu biti ariko ndabizi ko wabikurikiraniye hafi cyane na Clara ntaye nabonye Clara naramuhamagaye no ntabwo ndi kuvuga ibi ngibi byasabe mane ntabwo ndi kuvuga ibi ngibi byasabe sagazi ndavuga muri rusange bangi reka tubihere hirya nago ngiye kuzura kaba ariko tubihere hirya gato ibyagiye biba abantu hajye bavuga ko bamenetse imitima tubihere hirya gatoya nago tuvuga detail dumba utekereza ko hakorwa iki kugira ngo ibi bintu umwuka muzima ugaruke business n'inyungu no gushyira hamwe bijye imbere kurusha iyi mitego kurusha ibi bintu nakurikiye amagambo yakoreshejwe n'uyu mwana Nessa mu kiganiro twarimo kuri space sinzira mwara gikurikiye ndatekereza baracyumva ngo abana yarabagungishije hajemo ibintu harimo ibintu bibi cyane harimo ibintu ibi bintu warakurikiye amagambo ya Kejoni ugakurikira kuko numvise amagambo ya Kejoni numva amagambo ya Kejoni ni what a second numva amagambo ya Patiko it's okay ko ni wawundi w'utazerwa n'imuzi ariko manuje ejo bundi uje wemera nyine niba utazi Kejoni tuye tutwemera oya Kejoni awita DJ Kalisa John naga Alex oya nabwo ari we so Patiko paraza arashigikira kuko reka dufatire urugero nubwo Kejoni wize kuvuga izina ntabwo ari we naga Kejoni urukumba urukumitanya na X dira so dumba man ratuma unubiza na mbura gutumika cyane utakireza kandi ndashaka ngusubiza vuga nkurikiye according ku bantu bose bavuze yaba Nessa yaba Kejoni yaba Patikope urumva nabara bati bose bagiye bavuga urumva
nabandi bagiye uganira mu gikaro ugasanga n'umuntu umaze igihe kirike muri ibi bintu ari akavuga ati bro umutima uraremereye ndumva I know you talk to a lot of people kandi bamenye bari muri ibi bintu igihe kirekire iyo urebye ubu burakari n'uyu mujinya wa murandura nzuzi n'uko kutumvikana kurimo nk'aba influencer nk'aba mufite izina rikomeye mubona hakorwa iki kugira ngo ongere kuzura umuri oya ariko ibyo ngibyo ni ibintu byoroshye like abantu nu kwibanda ku bintu bishobora kuba ari biri positive ibintu biri negative nyine tukabimenyereza ibintu biri positive tukabimenyereza abanyarwanda bakabimenya ko like nibyo dukeneye kandi urabona ko abanyarwanda nabo bamaze kubihaga ibintu nyine byo kuguma aho ngaho like tureba ibintu bibi abanyarwanda bishyizemo ko inkuru ari yo nzi nge ni kenshi nkanje personally ugiye kureba inda ba abantu bazi ukuntu natangiye like 5 years ago natangiye ndi umuntu nyine uza wikorera ubu video na posting nka postinga nk'umwana uririmba nkavuga ati uyu mwana araririmba nka postinga nkavuga ati uyu mwana akura neza ntabwo nari nzi gutukana ntabwo nari nzi kuvuga amagambo bibishye gusa nari mbizi ariko numvaga ko nari natangiye urugendo nyine ntagombaga kureka mvuga ati I have to make sure ko ibintu bindimo mbikora bikaba bifite itafari byakongera ku Rwanda ariko ugasanga ko icyo gihe nasanze hari habantu abanyarwanda bose barimo barareba ba dekati bakasuku noneho ugasanga nanjye uje ngo ndimo ndapromoting ibintu byiza umuntu akaza akagusenya ukazinduka mu gitondo ugasanga kasuku afite live iriho abantu mara kuvuga arimo aragutuka ati cyadumba kirya kigitinganye niki noneho ukabona like ntabwo ibi ngibi murimo muravuga ngo yagwa ari muri depression cyangwa basabye baba ari muri depression ibyo byambayeho cyane mani barimo barabinkora hano ugasanga like ngo urumva ugasanga bahurushye wowe urabizi bakazana abantu ngo sikubahuza Eba Boskani akafata page Boskani aziruka mu gitondo icyazinduka guzuya azinduka gutuka dumba urumva noneho at the end nkavuga like okay nge ndimo ngamije neza ariko ndabona kugira ngo niyo neza nyigereho ngomba kuvuga nk'aba bantu urumva ngomba gucamo nanjye ntukana nziruka mu gitondo kasuku naza kambwira ati dumba wa muskwera nanjye nshobora kuzinduka mvuga ati wa muskwera kandi nasanze bikora urumva ibindi ko ninza mvuga muri ubwo buryo ndaza kuza nandi umuntu antinye avuga ati ndumba araza kuntuka ninda yiza nshireho ikintu kiri positive ariko abantu ni bake abantu bashobora kubirebera kureba kareba intego yanjye n'ikintu nshaka uretse ko abanyabwenge bo bashobora kuba barabibonye ariko natanye jyewe ntinya gutukana sinumva gukuntu umuntu nkanjye ufite uburere umuntu ufite urukundo naza nkakoresha ijambo gaskwere man ariko kubera abanyarwanda bakunda uburetse ndangize kuri abantu banyarwanda bakunda ibintu bihengamye mani nabaye uwundi muntu ubu ngubu kandi ngamije neza bro ngamije neza ariko ngomba gukoresha ayo magambo kubera niyo abakurura kugira ngo nze kubaha bya bindi urumva rero abanyarwanda nitwanga ibi bintu tukabyanga tukavuga ati no turabyanze turashaka ikintu turashaka urukundo turashaka ari no gisobanuro cy'ijambo big energy we want the energy that is big we want positive vibes turashaka ibintu bitari mu rwango turashaka ko n'aba influencer bose batangira kuzajya bakoresha amagambo meza uvuge ikintu kiri positive abantu urebe comment 500 mani niba hari ikintu kiri kibaye noneho umvuye ko ari kuri kwa shashaketi arimo shashaketi yari ya posting photo abantu ngira ngo kuva bamuvuga nabi kuva twarabonye ka video usa nyine nibwo bwa mbere ngiye kuze post kuri noza kuri page ugasanga like banita pendo bande amazina manini bose bateye muri comment barimo baravuga ngo we love you batari basanzwe bamutereraho comment ariko ubu ngubu barabizi ko nyine yandagajwe yageze hariya aba video zagiye hanze that's why nyine umuntu bagomba kumufata ariko they are coming late barimo baraza bitinze bakabaye baramenye ukuntu bagomba gufata abantu iyo uvuze ikintu kiza support ariko njyewe niyo mvuze n'ikintu kiri mu bwenge usanga mu influencer wanjye aribwo ateye comment kuri page yanjye akavuga ngo ngo wewe ugize umunyabwenge kubera navuze ikintu kiri positive rero aba influencer nicyo kintu bagomba gutangira gukora bagomba gutangira kumenyereza abantu kubaha ibintu biri positive ribu n'ibishobora
ishobora niba na leta ishobora ama YouTube yafunge batangire bundi bushasha ushira ikintu kiri negative out bamu closing otherwise ibingi ibintu byo tuza guhoramo abanyarwanda okay. Bamenyere ibintu biri negative nje ni muzandebe gutya mwibaze ngo mwunyite ngo ngiye ngomba ni igicucu nibyo bamushaka nje nago ndu uwo muntu mana nje nago ndu umuntu uvuga ibintu za gaswere uzahure nanje mana uzahure nanje mu buzima busanzwe nunyumva ijambo ngo gaswere njewe wallahi uzamfate cyangwa uje nukora icyo ugenda unyite nayo magambo sinyakoresha but because abanyarwanda ruko mumeze mana kandi njewe nago nzava ku kintu nihaye amugana still uburyo bwose nzira zose nagize nzagicyamo nzavuga gaswere kugeza ubwo muzazanga nizo mukunda Dumba. Sinzi niba mwumvise I'm sorry kukana kugukanda ku maranga mutima yawe ariko reka nkubwire sinzi niba ubyumvise Clément so urabona ibi bibazo Dumba yahuye nabyo nanjye nibyo nahuye nabyo nanjye naje mvanaho violence ariko nkoresha indi violence ngiye byangizeho n'ingaruka ariko nge nateye intambwe ndavuga nti okay enough it's enough ntekereza ko ijwi ryanjye ryarumvikanye aho bigeze iyo violence nakoresheje nkabaza imitima y'abamwe amuhe atuse I'm sorry ninje muri space y'umbi bitatu nsaba imbabazi buri wese wakomerekejwe n'amagambo nakoresheje Dumba ibyo ngibyo byo nubwo ukoresha iyi ngiyi ibi ngibyo ukoresha ni mechanism of defense nkuko bitubwiye so ngiye ndashaka gusaba ikintu kimwe murabyumva mute habayeho hashtag yabo ba influencer hakabaho hashtag sinzi uryo yakorwamo hashtag yo gusenya izi negativity zabanje tugashyiraho hashtag iri positive tukareba niba abandi noneho uretse n'abanyarwanda Godfather uretse n'abanyarwanda bo kubo bakunda ibintu bibi aba influencer nabo ngira ngo ni man abanyarwanda ntabwo bakunda ibintu bibi ahubwo bo nibyo tubaha banzurebe Clément ibi bintu birimo hano mu ba influencer abantu ugasanga mane mwese muri ubunyamashari mwese muri ubunyamitima mibi mwese muri ubuntu sinza hano mwavuye urumva ubu ngubu niyo navuga ijambo ryiza ubu ngubu niyo twavuga ngo dutangiye hashtag baravuga ngo abo nibandi bayitangiye habo nibandi aba yumva ari ugomba kuyitangira I talk about that ibyo ngibyo na No. bakabanza kubakoropamo ibintu bya negative n'aba badumba bari hanze aho bakabatumira bose mukaza mu Rwanda hano muri Canada dufite umuryango dufashwa kudutumira abanyarwanda tukagira twabikora naha bakabanza bakababwira niki cyo gupostinga niki udapostinga ugipostinga ryari byagenze bite se abanyarwanda ubaha ibiki bigenda bite ubaha ibyiza ntibabireba ibyo ni ibintu ni iyihe ntego yo kuba turi baraduhaye internet ni iki bashaka ko tubabaye ibyo byavuzwe ibyo murangira bivuga buri munsi umva ikintu nsaba Dumba ikintu ndi kwisabira ntabwo elegant ntabwo impinduka baravuga ngo one man can change the world let's do this tutitaye kuvuga ngo ntawe abitangije uko turaga why don't we do that hashtag yitangire ngiye za supporting ngiye nayo ibyo bintu ngiye nacyo bintwaye ngiye gukora ikintu ineza ngiye nakintwaye dutangire no nta mpamvu ivuga ngo mbitangire nkuko turi kuganira hano reka dufate uyu mwanzuro icyo kintu kibeho habeho iyo hashtag ibeho abazayijoininga twe tuyikomeze wowe wari uri hano urimo uravuga ngo big energy ngo ni agatsiko uruzi ko big energy aricyo bimeze nk'ibyo urimo uravuga inguriro nawe no icyo urimo uravuga ariko yago nawe yavuze ngo big energy ni ugukundana ni ugukorera hamwe ni ukureka amashari ni ukugira iki yago arabitangira ubu turimo turabyita agatsiko njyewe ibyanjye ndabitangira iki byayago biguye uretse aho ngaho rero nicyo kibazo urikumva ntabwo nshaka gusubira inyuma kandi naravuze ko ntazakora comment kuri iki kintu sibyo
nukufuga ngu bigi ya najini zina rijiza sibyo ifite definisyon ziza nibyo ya yavugaga byari byiza ariko byari bitandukanye nibyo yasohoraga cyo tubiho honete nibyiza niyo niyo nibyo zina ni byiza nago byari bitandukanye nibyo yasohoraga byari bitandukanye ndumva niba byari bitandukanye nibyo yasohoraga disikiri babazi tureke kujyaho ngaho tureke kujyaho ngaho sibyo tureke kujyaho ngaho ariko noneho habeho iyo hashtag muri kubyumva habeho iyo hashtag hashtag usenda ndabivuga gute maybe we can do it none tukayishyira hari abantu bakanayisesengura I think I have mwese mfite nimero zanyu hakabaho gutegura icyo kintu tukagizaza ngo vuga ati okay iyi hashtag tuyiteguye byagenda gutya we can work as a team icyo kintu kikabaho iyo hashtag ikabaho tugatangira natwe iyo nkundo yo kuvuga ati okay niba Dumba yaraje mu miha yaraje agasanga ishusho ihari iteye irya akavuga ati no kugira ngo mbashe gusurvivinga ngomba kwambara iri koti sibyo kugira ngo nze facing ifata ku mavuta haza ni sizirangi akambwira ngo coming for you nkamubwira I'm waiting for you sibyo ariko muri ibyo byose nkajya gusanga bimwe naje kwamagara namaze kwambara umwambaro nk'uwo Dumba yamaze kwambara makabutura yabo yasanze gutyo ariko ntabwo Dumba aravuga ko atari we mwenda umukwira afite indi size yambara y'ukundo n'ubumuntu n'ibindi nk'ibyo why don't you work together noneho bya bindi izi mekanizme defense twagize zatumye dusurviving kuri izi platform tuziyambure ko sibo twebwe reka Godfather reka ngo ibyo biboro nibo bimenyesha bikuri ku mutima reka nkwereke Godfather uri umuntu wa mbere nzi ufite amatelefoni y'abantu baba influencer reka kuvugira kuri live ugiye nduhamagara buri mu influencer umubwira ati ndumva iki ngiki twagikora umubwira ibyo ngiye kugira nacyo ni ibe nziza kabisa umubwirire muri DM umubwira ati ndumva iki twagikora uhamagare Dumba uhamagare Discrim uhamagare Mutesi Jolly uhamagare Rita Pendo uhamagare boss ufite nimero zabo uhamagare n'uzo uvuga ati ndumva iki ngiki twagikora ibyo bintu nibabye barabibona barimo barabikora umusabe umubwira ati nu postinga shiraho hashtag urebe niba baza kubyemera ndakurahiriye nubona aba influencer babiri bapostinga bagashyira iyo hashtag uzenza guhe igihumbi uzenza guhe ibyo niyo mpamvu navuze ati ibi bintu kubiko cause imana ingenza abantu ngenza abantu bro none Dumba wowe abanyarwanda banarabize bro none Dumba wowe hashtag wayikoresha nge nayikoresha kubera n'ubundi ibi bintu ndabikora nge ndu umuntu urundi usanzwe usupport disclaimer iyo hashtag wayikoresha nge cyane rwose disclaimer amerega namwigishije umutima muzima ntabwo dukeneye abandi barenze mwe abo barahagije if one man can change the world abo barahagije Dumba arabaye kuba ashobora guhindura ibyo byose umutima wa Dumba umwe urabaye kwa abandi bose ba Dumba buri okay anyway urashaka kubwirashakiye hashtag akuya ya gutya yewe rero ndashaka kubasezera nkajyana umwana ku ishuri umaze kudukora amafaranga umaze kutuvana n'amafaranga uzako uzishira inzu gatatu kutarubaka wabuzwa n'iki kudusezera umutindi umuvura amaso akagukarura tugwaye content tugwaye ikiganiro uri kudusezeranya ese wewe urashaka kujya kurara hano wewe Godfather ngiye kujyana umwana ku ishuri umugore ameze gute disi ariko sura urambaza umugore wanjye ameze neza kandi nta yandi makuru areza yo ngayo urabona adafite ijigo nk'iryafata ku mavuta ariko umugore iminsi ibiri dore yazanye ijigo ugiye kuzana akadashaka nanda natangiye abdomino ndimo ndakora nawe ndi waturika azi guteka kandi nkarya gatatu ku munsi ubwo urumva rero ushobora guhura n'ibibazo byo guturika ahubwo ingaragu umwe mamubayeho muti nongeneshe shamba maze gusenya gatatu bro nuzajya unyita ibyo biboro bene ibya ba Godfather nuko azajya umenyera Dumba yaraziritse inkoko Dumba ujya gutema ibiti agafata umukobwa akamujyana agafata umukobwa avuga ati nzajya ngitema nze nguteme saba mugira umunsi mwiza mwana sante sana kandi mwese ku bitekerezo byanyu kabisa turi kumwe thank you man